niko ni gute imihango yera yitorero ikorerwa kuberabura batabatijwe batakebwe bataza amategeko n'amabwiriza by'Uwiteka Imana. Ah, witwa nde? Fiyase wawe yitwa nde? Muzaza gukora ubukwe ihe tariki? Mu nzu y'Imana, inzu y'Imana ubu yabaye nk'inzu nk'izindi. Wibeshye ukaza kwa padiri. Yajya kureba ibipande. Agasanga ntiwabatijwe, ntiwakomejwe. Ikindi kintu sinzi cya gatatu. Nta sakaramentu yakwihera. Bemereye abantu ibitangaza. Mwarababwiye ngo nibazana amafaranga bazabona umugisha. Bakajya bahora bayavana kuri konte, bayavana aho bakoze, udufaranga batutubitse, batutubikaniye, aho kugira ngo babikire abana babo. Bayabika mu nsengero kandi nimuzayabasubize. Mwabwiye abagore ko bazabyara none babuze abana. Mu basilamu. Ntibashobora kugushyingura gisilamu kandi uri kafiri. Uzaperereze. Umusilamu niwe bashyingura nk'umusilamu. Bakamukoreraho imihango ya gisilamu. Ndabashuhuje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amahoro y'Imana nabane namwe. Ni kuri Mama Charlene Official. Twongeye kugaruka n'ubundi. Ubushize twaraganiriye. Mbabwira uko tugomba kwitwara n'uko tugomba guha Imana agaciro. Babwira ukuntu tugomba kuvamo Imana ideni tuyubaha tuyiha agaciro kandi duha agaciro abantu. Aka kanya nongeye kubasuhuza kandi nongeye kubahobera ndetse mbabwira yuko mbakunda, mbifuriza amahoro n'imigisha, mbifuriza gukizwa no kumenya Imana kandi mbifuriza kugira ngo mubeho mu buzima bwiza butarimo ibyaha. Burya ubuzima butarimo ibyaha ni ukuri buraryoha. Kandi nimvuga ibyaha abantu baruhukira ngo gusambana, kunywa inzoga, kuroga, kujya mu bapfumu no kwanga umuntu ni icyaha, no kugira ishyari ni icyaha, kutifuriza ibyiza abantu ni icyaha, kubabazwa n'iterambere ry'abantu ni icyaha, kudashakira abantu amahoro ni icyaha. Ibyaha ni byinshi, ariko umuntu wirinda ku gato no ku kanini, nimba hari ubuzima buryoha bwa mbere bubaho, nukubaho mu mutima wawe nta muntu wanga. Kuko abantu bameze gutyo bangana, bagira udushya n'uduke, bagira imitima mibi, bahorana umutima mubi na za mukushi. Kubaho ubuzima bw'ibyaha byonyine ni stress. Ariko kubaho utuje mu mutima, nta muntu wifuriza ikibi, utagira ishyari, utababazwa n'iterambere ry'abandi, utarakazwa n'abimereye neza, utarakazwa n'akazi k'abantu, abakoze ubukwe, abifitiye ingo nziza, ab'Imana yihereye kurya no kunywa, ukabaho uri umuntu utanga amahoro, amahoro nawe arakugarukira. Ngewe rero mpora mbigisha kuba abantu beza, bazira ikizinga n'umunkanyari, byose kugira ngo bituvuge. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuki? Ngiye kubaganiriza impamvu insengero zabaye nk'inzu nk'izindi. Kandi nyamara urusengero ntago rwari inzu nk'izindi. Kuko umugabo witwa Dawidi yavuze ijambo ryiza arivuga ku kintu bita urusengero. Yaravuze ngo kuba mu nzu yawe umunsi umwe, haleluya, ngo biruta kuba mu nzu z'abakomeye imyaka igihumbi. Kurura icyo kintu mu nzu z'abakomeye, abakomeye bubaka amazu bagashyiraho n'uruganiriro hanze mu kayaga muri jaride, abakomeye bubaka amazu bagashyiramo na twa pisine ukajya kwizimirizamo izuba no gukira stress, abakomeye mu nzu z'abakomeye haba ibyo kurya no kunywa, mu nzu z'abakomeye haba aho kurira heza n'aho kogera heza n'aho kurara, na ibintu by'abakomeye byose biba ari byiza. Ariko Dawidi avuga ijambo ryiza ariko ngo umunsi umwe, haleluya, ninjira mu nzu yawe Mana uruta imyaka igihumbi mba mu nzu z'abakomeye. Mu nzu y'Imana, inzu y'Imana ubu yabaye nk'inzu nk'izindi. Mu nzu y'Imana mu rusengero habaye nko muri sitade, mu rusengero habaye nko mu kabari, mu rusengero habaye nko mu isoko, mu rusengero habaye nk'ahandi hose.
nyamara siko byari biri nta nubwo ariko byagakwiye kumira mu rusengero abantu bari bakwiye kuva hanze bishwe n'agahinda n'umubabaro ariko bagera mu rusengero yo bagira ubuzima bwo mu rusengero bakumva itandukaniro bagahita bagira amahoro bakagira gutuza bakagira gutekana bakagira ibyishimo bakagira ibyiringiro bakagira gusinzira ubuticura bakagubwa neza ariko ubu ngubu siko bimeze uva hanze ubabaye wagera no mu rusengero ukababara kuko habaye nk'inzu nk'izindi ndaza kubabwira ikintu cyatumye urusengero rumera nk'inzu nk'izindi kuburyo uri mu rusengero adashobora gusekuta rubamo kuko bose ni bamwe iyo byakomeye bose birabakomerana iyo byacitse kuri bose biracika iyo byayoberanye kuri bose birayoberanya kuko muri sitade hajya gufana reyo no mu rusengero abamenze nk'umufana mu rusengero habaye nk'inzu nk'izindi ariko siko byari bikwiriye mu rusengero niho hantu honyine hagombaga kujya barushye n'abaremerewe kandi bahagera bakaruhuka ubundi nimureke mbabwire nta muntu numwe uba mu rusengero ukijijwe ubana n'Imana ukwiye kuba kibarizwa mu bantu bindushye niko byakagombye kumera nta muntu mu rusengero wari ukwiye kuba akibarizwaho ibikomere nta muntu mu rusengero wari ukwiye kubarizwaho umutekano muke nonduti yaje yo mu mutima umuntu wo mu rusengero icyambere arakwiye kuba ari umuntu wifitiye amahoro uko bamwe bitotomba uko bamwe binubira ibihe uko abantu binubira ibicuruzwa nizamuka ryabyo ukuntu abantu bitotomba kuno abantu basaze bagasara bagasaranguka umuntu wo mu rusengero siko byari bikwiriye ariko ubu ngubu umuntu havuze induru wareba ukuntu adasiba amateraniro ukibaza ngo mbese kujya muri sitade no kujya mu rusengero bitandukaniye urusengero rwabaye inzu nk'izindi ndaje mbahingero mu rusengero habaye inzu nk'izindi icyako ruzajya winjiramo bagutera igipindi n'ibipindi bisigaye bibayo kuko ntabwo abantu bagishaka kubwira abandi Imana ahubwo barimo kwipresenta umuntu arafungura urusengero aho kugira ngo abantu abashyikirize Imana akabashyikiri akabishyikiriza turimo kwigisha abantu ngo nibadukunde ngo nibatuyoboke mu nsengero zacu kugira ngo twitwe abantu bakomeye mu rusengero rwanjye mfitemwe abantu ibihumbi ufite abantu igihumbi subamariye nyine nabo barahombye icyokora nibaza kubitekereza neza bazakuzamura ujye ubona amaturo menshi ubone ibifaranga abana bawe bajye kwiga i Burayi ugire imitungo ugire amakonte menshi n'ukuri pe ariko bo bazataha imbokoboko kubera ko bagombaga kumenya Imana ntiwayibabwira ahubwo babwira wowe nabo barakuyoboka ubu ngubu mu nsengero z'ubu hasigaye dusigaye dufite abantu ngo bitwa abadadi n'abamama ushobora kumva abantu bavuga Imana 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 reka da daddy wacu mami wacu babagize ibigirwa mana ni ibintu by'ibibumba biba biri ku ruhimbi ni ibibumbano yera ni ibibumbano by'abagore ni ibibumbano by'abagabo daddy ugasanga umukirisitu ama mu rusengero ntarasobanukirwa Imana kuko nta urayimubwira ahubwo ari kumenya daddy na mami ba daddy nabo bayobozi bisengero ngo na ba mami birababaje kuba wamenya daddy na mami ukamara umwaka mu rusengero ushaka ibyanezeza daddy na mami simbujije ariko ukaba utaramenya Imana daddy na mami rero sha uzajya umuha amaturo kucyumwera yabare ayahe kontabure ayajyane kuri konte ye akomeza avuga ati sawa atera imbere hari kukanura amajisho umubabaro winjirana kuko dadi ntago yakumara umubabaro nawe urabyubwo dadi wajye dadi wacaraje dadi wawe ntazakumara umubabaro icyo cyo ntago gishoboka nana kugaburira ntazakugaburira icyumweru cyose icyakora za
nakubwira ko Imana iguhaye amahoro ariko kuko atari n'Imana ibivuze ntayo uzabona niyo mpamvu muruhiye mu sengero niyo mpamvu mugisambanira mu sengero niyo mpamvu muri kwishyira mu migozi mu kimanika muri mu sengero niyo mpamvu muri gukora ibidakorwa muri mu sengero niyo makubera iki ntawo bigishije gukizwa ntibabahuje na Kristo ngo bababwire ibyo akunda n'ibyo yanga ugende wigerere ku mutima wa Kristo ahubwo wibera ku mutima wa dadi wawe kandi dadi nacyo yakumarira ntacyo dada zakumarira ntacyo azakumarira ku kugumirwa kwawe ntacyo azakumarira mu ntambara zo mu rugo ufite usibye ko hazajya avuga ati abantu mushaka ko girirwa neza n'Imana imutanga ituro ryo kwishinganisha ayo masengesho yo barayafite ariko se uzishinganisha uzanga ukora impanuka bizanga bicike biyobyere abafite abana bananiranye nimuzana ituro ryo gushinganisha abana banyu tubasengere dadi ba dadi yuhu yewe icyakora mwarahashye murahambira iyo uze amina iyo uze gukubitana n'umugabo witwa Kristo ugakubitana nawe mbere ya dadi yari kuguhindurira ubuzima akabanza akaguha agakiza ubundi akaguha n'ubuzima dadi wacu yambi dadi mami bupfuye nabi ariko Imana ibarebe ibarebe ukuntu mumeze nk'intama zitagira umwungeri ibarebe ibitegereze ibarebe aho ngaho muri gupfira mu maguriro mu sengero habaye nk'inzu nk'izindi uzi impamvu mu rusengero habaye nk'inzu nk'izindi nuko ibintu bikorerwa hanze mu isoko muri sitade byaje mu rusengero ibintu biri mu rusengero nibyo byimuye Imana mu rusengero ibintu biri gukorerwa mu rusengero nk'ibiba muri sitade ariko reka mbaho urugero mwatesheje agaciro isengero mu rusengero muhagira mu isoko Imana ikuramo akayo karenge iravuga ngo abashaka nibo bazambona amina ndashaka kukubwira wowe uri mu rusengero ushaka Imana ya Isiraheli ifite ukuntu izakwiyereka komeza uyishake ifite ahantu ufite ahantu uzacakirana nayo yakwiyereka mwahuriyeyo yakwiyereka mwa aho muza ifite uburyo izakwiyereka mu rusengero habaye nk'isengero habaye nk'ahandi hose mwimuye Imana muhagira mu isoko muhagira muri sitade Imana irangije nayo irabahunga ngo ahantu hari Imana ubundi rusengero ruri mu Imana uziko rusa ndashaka kukubwira ahantu hari Imana ikimenyetso kiharanga nubona winjiye muri urwo rusengero rw'iwanyu ukabona nta jambo ryihanisha ibyaha rihabo ukabona ntibahamagaye abakira agakiza ngo bakizwe bature ibyaha byabo ibyo bintu bibiri nibitahakorerwa nje kukubwira ngo ibindi byose mukora mwabashumba mwe n'izo sengero zanyu do reba hano do uyu mukatura wuzi umeze nko gukuba biciye nk'umurongo aha n'Imana ibi iba hari ibintu bibiri bigomba kuharangwa haba gukira ibyaha no gukira ibyago none mwebwe systeme yanyu muhora mwigisha abantu ngo Imana izabagirira neza ukabibwira umusore wararanye n'inkumi muri ghetto iyanje ukamubwira ngo Imana ikugiriye neza ahita yumva yuko gusambana no kurarana inkumi muri ghetto ntacyo bitwaye niyo mpamvu nava mu rusengero arasubirayo simwe mu bamaze abakobwa birirwa basambana bakura ibyinyo babatera amada bakayakuramo yaje mu rusengero ukamubwira ngo Imana irambwiye ngo bafite ibijwi hariya bajya ngo bamize imbeba ihagama mu muhogo Imana irambwiye ngo iguhaye fiance umudiaspora ariko abadiaspora mwaratsinze mujye mwikomera mu mashyi
nta mwirabura ntawo mu Rwanda mu diaspora mujye mwijoro mu Rwanda iyo muhanuri yabye imana imuhaye mu diaspora ukabimubwira sambana kumanywa na ninjoro ukabimubwira kurama inda buri munsi uko bayimuteye ahita yumva kwibyari marisawa burya arakomeza akabyibera mu bundi akadirindira mu diaspora kuko yabibwiye n'umuhanuzi umukozi w'imana iyi aba bagabo bacinyuma abagore babo bakaza mu nsengero kuko baparitse mugaba hanurira iby'ukuri ibyo kubabeshya mubakurama ayo bafite mukajya mwirirwa mubahungiza na ya magambo yanyu y'ubugome nizo ndimi zanyu zica abantu zimeze nk'inkota nako kanwa kanyu kameze nk'iziko uryaka Imana irambwiye ngo iguhaye amasoko yose yo muri iki gihugu. Oh, hari amasoko utsindiye. Utsindiye. Imana iguhaye ubucuruzi ukomeye. Muri komerisiyare hariya hose uzayobora. Mateusima. Iyo ubimubwiye afite abagore batatu. Umugore uzwi n'abandi babiri byo muri Gobeka na Gobyori. Ahita yumva ko kwisambanira n'abandi bagore ntacyo bitwaye agasigara akomeza kwisambanira ubundi akarindira uko ntazayobora komerisiyali. Murumva ubugome bwanyu mu rusengero habaye nk'inzu nk'izindi kandi ikintu cyatumye mu rusengero haba inzu nk'izindi ni ukubera ko mutahubaha. Ngiye kubaha urugero. Nta muntu utazi mu murenge. Buri wese ahatuye haba umurenge, haba kagari, hakaba n'umudugudu, hakaba isiba, hakaba n'ibindi nibagiwe. Yego. Hanyuma sera. Ko twubaha mu kagari, ukubaha umurenge, ibikorwa bya leta ko tubyubaha, inzu zifite ibyo zishinzwe. Uziko twubaha tukubaha n'umukindo. Uziko twubaha tukubaha n'ururabo rwatewe kuko ari amafaranga arugiyeho. Ibikorwa remezo by'igihugu. Ibintu byose byagezweho. Tukabyubaha. None mureke mbabaze. Ko mwasuzuguye inzu y'Imana mukayigira uko ishaka, uko mushaka, nayo ikabatera umugongo ikabavamo. Kubu ngubu mumeze nk'ikirondwe. Cyaheze kuruhu inka yarariwe ke mumeze nk'ikirondwe cyaheze kuruhu inka yarariwe mwirirwa muvuga ngo Imana iraha hano kandi ntaye hari zampumye rero zirandata izindi nazo ngo Imana irahari ariko kuko batigeze banayumva n'umunsi warimwe ntibazi mirindi yayo ntibazi imvugo yayo umuntu yavuze n'Imana yavuze ntibabasha kubitandukanya Imana yariha ngo Imana yari hari kuko babyinye igisirimba ngo Imana yari hari ngo kuko biteraguye hejuru cyane ngo Imana yari hari ngo kuko babize ibyuya Imana yari hari kuko Imana yihaba ntiwari kongera wari guhita usohoka usiba zandaya zose musambana yiza kuba yari muri rateraniro wari guhita ukatira abagabo bose watwaye ukabasubiza abagore babo Imana yihaba nimwari gusubira mu bapfumu. Imana yiza kuba yari hari muri amateraniro yanyu. Uwo watwari ibyo wari kubimusubiza. Abo mwagiriye nabi mwari kubasaba imbabazi. Abo mwahemukiye mwari kubasaba imbabazi. Ariko kuko Imana itari hari, ibinyanga mwinjiranye n'ubu murajejetana nabyo. Mu murenge. Reka ntange urugero mu murenge. Bano mufite isengero. Ninde wigeze ajya mu murenge muri ubu buzima muri leta wigeze ubona muri sare y'umurenge bajya kuhakorera anniversaire wigeze ubibona ko gasuzuguro kahabera ninde muntu washatse gukoresha anniversaire mu murenge cyangwa mu kagari akajya kwa gitifu ati gitifu nifuzaga ko muri iriya sare y'umurenge sare nshaka kuvuga ni hahandi abantu baza gusezeranira bamanitse ibiganza burya hari ibintu bihabe
hashobora kubera inama z'ibyiciro bitandukanye by'umudugudu, hashobora kubera ibirori bijyanye n'ibya leta bimeze ukuntu, ariko nta muturage wavuga ati rwose gitifu narifite umunsi mukuru w'amavuko nazana se umuntu wo kudekora, hanyuma akadekora hariya mu murenge nkahakorera anniversaire. Wigeze ubona bahakorera anniversaire? None se wigeze ubona mu murenge hari ibindi bikorwa bihakorera atari ibikorwa bya leta? Ibikorwa bitari ibya leta wigeze ubona biza gukorerwa mu murenge? Wigeze ubona umuntu abura sare se ari umuturage w'ahantu ngo ajye gusaba mu murenge ngo ajye kuwudekoramo ahakorera ubukwe? Hari akavuyo mujye mubona muri iyi leta? Hari akavuyo n'akajagari mwari mwabona muri iyi leta y'iki gihugu? Naho waba ari umudugudu haba ari ahantu hiyubashye, naho waba ari akagari haba hiyubashye, naho waba umurenge haba hiyubashye. Ariko uzarebe mu nsengero zacu, ibintu biba mu nsengero ni ibintu by'umwanda, ni ibintu biteye iseseme, ni ibintu biteye ishozi. Ibikorwa byo muri sitade twabizanye mu nsengero, ibyo mu masaro yacu twabizanye mu nsengero, ibintu twararuje muri kadirake no muri buwate aho twabyiniraga twabizanye mu nsengero, imico imigenzo y'abapagani turi kuyikorera mu rusengero, imihango yera turi kuyikorera kubirabura. Ngiye kuguha urundi rugero ariko ntararenga, reka mbanze mpabasobanurire. Mu rusengero basigaye bahakorera anniversaire runaka, ndamukunda muzaniye impano, biriya bintu sundi mwabikuye. Iyo mpano se wamutumiye iwawe muri salo ukayimuhera, ukayihamuhera rwose? Ndamukunda mami, dadi, yego, ku ruhimbi hagomba kujya abaririmbyi nabo batarinze agayaga n'inzererezi mwararuje z'indaya ngo kugira ngo amakorali yanyu yuzure. Ariko simbarenganya, ni umwanda ujya mu wundi. Ku ruhimbi hagomba guhagarara abagomba kuhakorera umurimo. Ibikorwa byo ku ruhimbi mureke mbabwire, ku ruhimbi ubundi murahaza. Niyo mpamvu mbabwira ngo izo sisengero ni za sitade. Haba baririmbyi nibaze baririmbe, abatanga ubuhamya nibahaze, uyoboye nahahagarare, uwigisha ijambo ry'Imana naze, habaje gushima haleluya. Ariko biriya bintu anniversaire, amakado, barimo gukata za kato, barimo gutanga amakado ku ruhimbi, ibintu byo muri sitade, ibintu bibera muri sare, ibintu bibera he? Kuki mubizana ku ruhimbi mu nzu y'Imana? Niyo mpamvu ari inzu nk'izindi. Mu murenge haba ibikorwa bya leta, mu kagari habera ibikorwa bya leta, ibindi by'abaturage byabo bibareba bashaka ahantu bajya kubikora. Hanyuma akavuyo kataba mu kagari no mu murenge ngo mukazanye mu rusengero. Imana niyo mwabonye vumbi, Imana niyo mwabonye mwubaho, kamufata uko mubyumva. Niyo mpamvu nayo yanyonyombye kabavamo, mumeze nk'ikirondwe cyafashe ku ruhu inka yarariwe. Ngiye kubaha urundi rugero rw'ibintu bibera mu rusengero bidashobora kubera muri leta. Njye ntanga urugero muri iyi leta kuko iyi leta irasobanutse. Umva, reka mbabwire, iyi leta niyo namenyeyeho ubwenge, iyi leta niyo namenyeyeho ubwenge, izindi leta njye ntazo nzi. Ariko ibintu nirebera muri iyi leta ni ibintu bisobanutse, ntanjije iba muri iyi leta, ni ibintu bifite gahunda kandi washaka kubigira ukundi kuntu wetoka. Ibi bintu byo muri iyi leta ushatse kubigira ukundi naho waburinde, ndakurahiye do chini. Mubibona se ntitujya tubibona kuri kamera, ni ibintu bisobanutse, bikora abantu basobanutse, bifite gahunda, bifite umurongo, byubakitse. Ariko ibintu biri kubera mu nsengero z'ababishopu n'ababishopu kazi n'abapasiteri n'abamwarimu ni ibintu by'umwanda gusa, ni ibintu Imana ireba ikanukirwa. Kandi nyamara disi nitwe twari dukwiye kubigiraho, none nitwe batwigiraho. Kankubwire,
Urebe ukuntu mu rusengero mwahagize umwanda. Kandi buryo inkubisi y'amantuza irayitarukiriza. Inkubisi y'amantuza niko Bibiliya ivuga na mabyi Bibiliya sivuga amazira ntoki. Inkubisi y'amabyi irayitarukiriza. Reka nkubwire ukuntu mwihemukiye. Ni hehe mwabonye? Umuntu abaho adasenga atinjira mu rusengero atari umukirisitu atabaruye muri iryo terano muri iryo torero atarabatijwe nta mintazi nta by'amateraniro nta by'ama nta mihango ya Gikristo yakoreweho nta migenzo ya Gikristo azi umuntu akibera aho ngaho yagera igihe cyo gushaka yagera igihe cyo gushyingirwa ye baba mu rusengero ni mu isoko yagera igihe ngo agiye gukora ubukwe hakigera umubishop cyangwa umubushumba hakamubwira ati rero mfite sheri ndashaka ko muzadusezeranya nta kibazo nzabahaka miliyoni nta kibazo ntacyo rwose ntacyo miliyoni miliyoni sha mafaranga azarikora nyamara miliyoni witwa nde fiyase wawe witwa nde muzaza gukora ubukwe ihe tariki niko ni gute imihango yera yitorero ikorerwa kuberabura batabatijwe batakebwe bataza amategeko n'amabwiriza by'Uwiteka Imana kuko yatanze agafaranga bicatse kuvuga ngo umupagani utagera mu rusengero ntago yaburahana akorera ubukwe hanyuma namwe mukabasengera ukamurambika ibiganza mu izina rya Yesu ariko iri zina rizabahondagura mureke mbabwiye iri zina rya Yesu mwirirwa mushyira mu kanwa kanyu iri zina ry'Imana mwirirwa mugaragura buri kanya rizabereka doraho nibereye uyu nawe ni umugabo azi kwivugira naho mama Sharena tamu azi kwivugira azi no kwihagarara mubanze mutekereze icyo kintu ni gute umuntu aba hatarabatijwe atarigeze aba mukirisitu atarigeze aba mu nzu y'Imana agenda akaba hanze akaba umusinzi akaba umusambanye akivurugutira mu bya yajya gukora ubukwe ukumva ngo yasezeraniye mu rusengero rwo kwa Ntuzi urwo no rusengero se cyangwa ni muri sitade mareke mbabwire ikindi cya kabiri. Hari abantu banga kuza mu nsengero bahagaze bakaza batambitse. Aba murabazi? Niba abantu baba barabaye amaninja akaba hatinjiye ibintu by'abarokore mani ntago nareba amabare y'abantu n'abasazi. Indirimbo z'abarokore ntumubaze ibiki by'abarokore umuhamahoro ariko bakomba ngo yapfuye yanze kuza ahagaze hanyuma je bamutambitse mu isanduku ndashaka mbaza abantu bo mu nsengero wenda abantu ushobora kubatiza urusengero usibye ko nabyo bitemewe wajya se gushaka sare bamusezereraho mu rusengero mwahageze mu isoko umuntu ntakijijwe nta sakaramentu yahawe ari ukariste kwa padiri agize imyaka 30 nta yahariye agize 40 atajya no mu misa sibyo bene abiyo bagiye mu bagaturika barabirukana burya abapadiri mbakunda kubagira amategeko ni nk'abasilamu burya akababwire aka kavuyo kose mubona kaba mu bakirisitu ntago abasilamu bagukoreraho imihango yabo mureke mbabwire nkunda abasilamu nkunda discipline y'abasilamu nkakunda na discipline y'abagaturika reka rero shankubwire wibeshye ukaza kwa padiri yajya kureba ibipande agasanga ntiwabatijwe ntiwakomejwe ikindi kintu sinzi cya gatatu nta sakaramentu yakwihera ari iryo urupfu wanapfuye nta misa yagusomera upfuye kwa padiri bataguheruka mu misa haba hanketi ya danje kwa padiri bagusezeranya batakuza
ugomba ugende ubatizwe ukore gahunda zawe mu musigiti mu basilamu ntibashobora kugushyingura gisilamu kandi uri kafiri uzaperereze umusilamu niwe bakingura nk'umusilamu bakamukoreraho imihango ya gisilamu ntibashobora kwemera kujya gufunganika nago ndibuka neza nimba ntabivanze gusezerana mu basilamu utari umusilamu ugomba kuba waratoya shahadu ugomba kuba usari ugomba kuba wambaye mu gitandiyo ugomba kuba wambaye ingofero n'ikanzu ariko abakirisitu bino byacu ngo abarokore ngo abaki izisengero ziraruza imyanda yose na puberi bavangavanga ibintu utamenye ibyo ari byo ibibazo byose biba muri aba bakirisitu bizisengero bigeze ngo abarokore umuntu arapfa agapa ari umusinzi atazaho inzira y'urusengero iba ataranaterana na rimwe maze mukaza kumuherekeza mukamukoreraho umuhango wera wo gushyingura ngiye kukubwira ukuntu mu kagari rero bigenda kubwira ukuntu muri iki gihugu hari abantu bakora ibyo bagomba gukora uramutse urugero reka nze nongere mbabwira kandi kandi mbone kujyayo muri iki gihe mu rusengero iyo ugiye gukora ubukwe waba ufite abagabo barindwi waba ufite n'abagore umunani ntabyo bakubaza niyo mpamvu uzajya kubona ukabona umugabo ngo yakoze ubukwe ngahoda ugasanga no mu myaka ishize yarabukoze mama runaka yakoze ubukwe ngaho kandi ugasanga n'ubushize yari yabukoze ugasanga umuntu akoze mariage nk'eshanu nkenye kandi ugasanga abagabo be cyo ngabariya abagore be prr abana be prr niko mwabashumbabye n'izo sengero zanyu mu bundi izo ni sengero cyangwa ni sitade yaza twite yaza ameze gute nta kirazira nta ndangagaciro kuki mu gihugu duharanira indangagaciro ariko mu nsengero indangagaciro mukazikura noneho nimureke mbabwire ibintu niboneye muri iki gihugu mu buyobozi aho mbasha gukandagira ikintu cyose ushaka muri iki gihugu ugomba kuzuza ibisabwa niyo mpamvu niyo ukeneye ikintu ugomba kubanza umukabaza umunyamategeko ngo mbese kugira ngo mbigenze gutya itegeko rivuga iki kuko nta santima zibamo niyo ushyizemo ruswa baragutambikana ugomba kubahiriza gahunda utakubahiriza gahunda naho waba ubura isinyi imwe naho waba ubura urupapuro rumwe naho waba ubura ikintu kimwe nta santima bakugirira paka wujuje ibyangombwa kugira ngo ugire icyo ufata iyo ugiye gusezerana muri leta nubwo bitarambaho iyo ugiye gusezerana muri leta gusezerana mu mategeko n'umukobwa wawe umva naho wazuri nk'umishinzi ibere rimeze nk'iri ryanjye naho ufite akabere gahagaze nk'aka kanya mbese bigaragara kuri inkumi bagutuma ngo genda uzane icyemezo cyerekana ko uri ingaragu naho wagenda amashereka neza babona ko akiri mu maso baricara bakavuga ati uyu muntu tugiye gusezerana aho ntiyaba afite undi mugabo basezeranye mu mategeko genduza n'icyemezo cy'uko uri ingaragu naho waba ufite imyaka cumi n'ingahe naho waba ufite makumyabiri n'ingahe naho waza ufite ikarita y'ishuri na uniform uzambaye uyu ushaka gusezerana hari igipapuro bagutuma utakizanye ntabwo bagusezerana aho se mu kagari naho mwebwe mwirwa muyoragura ibyo mubonye byose niyo mpamvu ambutiyaje utazayibona mu kagari ahubwo ukayisanga mu rusengero niyo mpamvu uvugu navunda ahangaha ziba mu rusengero utazazibona mu gihugu ni uko ibintu byabo biri kuri gahunda uragenda uri umusore uti ndashaka gusezerana genda utuzanire igipapuro cyerekana ko uri ingaragu uradukangisha yuko se ufite uri umusore nta mpeta wambaye
ibyo surabitubwira zana igipapuro cyerekana ko nta mugore ufite wundi mwasezeranye ukajya kukizana waba utagifite nta ninyinya bakwereka kugira ngo ufate inshingano muri iki gihugu kugira ngo baguhakaze kugira ngo bakugire meya kugira ngo uhagararire ingabo kugira ngo uhagararire polisi kugira ngo ufate imbunda kugira ngo ube umudepite kugira ngo bifite inzira binyuramo hari ibintu ugomba kuba wujuje umva ntiwakangisha ngo uwo kwa runaka ntiwakangisha ngo uziranye na nuza zane ibipapuro n'utabizana ntibiri buvemo hari amategeko muri iki gihugu bashobora kukwambika umwenda wa gipolisi utaragiye ku ikosi muri iki gihugu bashobora kukwambika umwenda w'igisirikare utaragiyeyo utari umusirikare muri iki gihugu iyo baguhaye inshingano ufite ibyo wujuje ariko inzaga yagazi ba mu rusengero uhura n'umuntu ngo ndi pasiteri ngo wa mu pasiteri we kware kwajwemo pasiteri runaka pasiteri runaka umushumba runaka umuntu arabyuka ati nge ndi pasiteri pasiteri siho hari kuturuka uyu mwanda wose w'amanyanga n'amafuti biri kuva ni ibintu bagenda bararuza bakabizana mu rusengero ndomuhanuzi izi sengero z'amabandi mubona muri iki gihugu iyo ugiye gukora kampani iyo ugiye gukora ikintu runaka hari ibyo usabwa hari ababishinzwe babikwaka ariko umuntu ari konsatara ati n'umushumba agahamagara undi mushumba ngo ngwino unyimike ubundi hari umuntu ubwira undi ngo ngwino unyimike ngwino unyimike ndumva umuhamagaro ngwino unyimike wavuze ko uri kumva ububandi bwakwica uri gushaka amaturo ngwino unyimike yewe baba we habimikiwe mu bishanga bimikiwe ku matelefone yoko yo mana ya Isiraheli niyo mpamvu muvangavanga ibintu niyo mpamvu uzumva nibande bateye amada nibande bateye bombori bombori buguvugu stress ibibazo reka mbabwire hari ibyangombwa amaze iminsi ndi gushaka muri iki gihugu by'ibintu runaka baragutuma bakongera bakagutuma kandi rero sha wange ibintu birambiranye sha ngo ntange ibintu bintesha umutwe yakuyewe ariko ushaka inka ryama nkayo nange narashishikaye ndashishikara kuko nabonaga ko nintabibona nange ndi buhombe nyine nda icyo abantu mye cyose nkajya kugihiga aho nagenze kuri moto aho nagenze niki aho nagendaga maguru aho nagiye mu byondo nkagenda nange ngo ngiye ntambaye uwayiti n'urukweto rwange rw'umweru rw'isupresse bo nagera mu nzira ashaka kandagira ibyondo byihorere ariko mu rusengero ibintu byose byaroroshye abashaka kubatizwa mwese muzaze tubabatize urajya kubatiza abantu utabanje kubigisha icyo umubatizo umaze n'icyo uvuze umubatizo n'iki kuki umuntu ubatizwa umuntu abatizwa kubera ko yujuje ibihe byangombwa nyuma y'umubatizo n'iki kibanza n'iki giheruka abantu bose ukabarunda mu mazi n'amazi ko ari iriziba hanyuma bakinjirana umwaku bakazamukana imikasiro n'ibyo biganza byawe bihumanye abashaka kujya muri korali dore ngiriye ubanje kubigisha ukuntu umuntu ahamagarwa kujya muri korali n'umuhamagaro ntabwo ari amafiyeri kugira ngo mubereke ibintu bigomba gukorerwa mu nsengero ibintu bitemewe mu nsengero ntabwo se wabonye mu rukiko iyo bari kuburanisha hari ibyemewe n'ibitemewe ahantu hose kugira ngo akazi kagende neza hari ibyemewe n'ibitemewe kwa muganga kugira ngo umuganga akore neza hari ibyemewe n'ibitemewe kugira ngo afande abe fande mwiza hari ibyo yemewe n'ibitemewe polisi kugira ngo ikore ibintu byiza hari ibyo baba bemerewe n'ibyo batemerewe kugira ngo ibintu bimere neza mu gihugu ibi biremewe ibi ntago byemewe kugira ngo ubone ubwene gihugu wemerewe ibi ibi ntubyemerewe ariko mu rusengero ibintu byose turabyemerewe
ujye unywa inzoga ubundi uzubyine ahambara ahambara ti tunga abagore babiri biremewe kurya abana biremewe upfa kuba wunye n'urubyiruko rubi imana ye ntibire musomane ubundi musambane ubundi biremewe ntacyo ugize uhimbaza ubundi utere amakorasi habaho kirazira ariko ntago mubyigisha abakirisitu urabibigisha se aho banyuze siho banyuze nuyoborwa n'ibando zaba ryo nuyoborwa n'umunyakuzimu nawe uzajyayo nuyoborwa n'ufite ubugingo nawe uzabugira ndashaka ko dusoza kuki mu nzu y'Imana mutahuba siyo mpamvu se namwe nyine habatengushye mwahanuriye abantu ko bazabyara abahungu babyara abakobwa mwahanuriye ntabwo Imana igishyigikira ubuhanuzi bwanyu kuko ari ubw'amarangamutima mwarababwiye ngo barakize ariko barapfuye ntibabahambye se mwabeshya abakobwa ko bazakora ubukwe baranga baragumirwa mwabeshya abantu akazi keza baranze ntibakabona kuko nimwe mwabivuze ntago ari Imana mwabwiye abantu ko bagiye kurira indege none nayo gutega igare barayabuze ayiwe mwababwiye ko bazashakana n'abadiaspora hanyuma abandi babarambagije baranga ngo barindiriye abadiaspora kandi mwarababeshye mwabwiye abagore ko bazabyara none babuze abana mwabwiye abantu ko ingo zabo Imana zikomeje none zarasambutse mwemereye abantu ibitangaza mwarababwiye ngo nibazana amafaranga bazabona umugisha bakajya bahora bayavana kuri konte bayavana aho bakoze udufaranga batutubitse batutubikaniye aho kugira ngo babikire abana babo bayabika mu nsengero kandi nimuzayabasubize none ubutindi n'ubukene bwarabokamye batangiye kurozinga batangiye kwicuza nkahombeje Imana muhombya n'abantu isengero zanyu zimeze nka sitade niyo mpamvu mwa muri mu rusengero mukavuga ibikobwa koga ko ari byo mu ishyamba baragiye inka ubundi bikaba byo muri sitade barimo gufana Rayon na APR ibikobwa koga bigera mu rusengero yebaho we ahari ikimbo cyo kuvuga mu ndimi buzu rumwuka wera ni ibikobwa koga abantu bafite imbyino zo mu rusengero harabyino kavuga uti dore indaya yibutse Cadillac wayo aho yabanjije uzi ko abantu mubyina muri mu nsengero mukibagirwa ko muri mu rusengero hanyuma shitana akagukururira muri wa mwuka wabaga uri kubyina ingwatira n'ikigabo cyangwa n'umugore ukibagirwa kuri ku ruhimbi mu rusengero habaye inzu nk'izindi muraterura ibintu by'ibigabo ngo nuko bifite amafaranga mukabyicaza ku ruhimbi murahamagara ibigore by'ibirahe ngo kuko byaparitse bikaza ku ruhimbi ntago ari ahantu hubakwa nta gaciro hafite ariko nimutigira kuri bibiri mujye mwigira muri iyi leta murebe ukuntu yubatse ibintu ikintu ushaka kubwira abanyetorero nimuze inzu y'Imana tuyubahe ibintu bitagomba gukorerwa mu nsengero tubihakure ibigomba kubera mu rusengero bihagume tugarure icyubahiro cy'Imana tuyishake nayize ize mu bantu bayikora imirimo n'ibitangaza naho badadi na bamami banyu ntacyo bazabamarira ngiye kubasengera Mana y'imbaraga ndagushimye Mana y'icyubahiro nguhaye icyubahiro ngushimiye ko wamfashije ukama umusado kugira ngo ngukorere muri uyu mwanya kandi ngushimiye ko ubutumwa bwageze kure kubo bwagenewe kandi ngushimiye ko ugiye guhembura kubaka ibintu kubishaka kandi ngushimiye yuko hari icyo ukoze akakanya hari n'icyo uremye akakanya imbaraga zose zirwanya ubu butumwa mu izina rya Yesu izo mbaraga zose zirekura ubu butumwa hanyuma bukora icyo ushaka nibukora icyo ushaka ubwami bwawe bwamamare kandi abantu bawe bakumenye ugende uturane n'abana bawe aho baguhamagarira hose izina ryawe nirihabwe icyubahiro ndagushimye rero icyubahiro n'ikiri cyawe ni mu izina rya Yesu amen Imana niwaho umugisha ndabakunda cyane
amahoro y'Imana akomeze kubana namwe kandi ubwiza bw'Imana bubabeho hanyuma muhagacira Imana no mu rusengero rwayo nayo igizi basure mu mibanire Imana ibaho umugisha mukore subscribe mukore share mwandika hepfo kuri comment inama n'ibitekerezo birakenewe amena.